izina ry'umucunguzi wacu Yesu turagushimye turaguhimbaje ko twese utugejeje muri uyu munsi mwiza w'ibirori by'abana bacu tukaba twiteguye kubana nawe ngwino ubane natwe ngwino twegere kandi ubushake bwawe bubane natwe Mana tugwaye icyubahiro tugukomeye mu mashyi kuri umwami kandi ubwami bwawe buze bubane natwe muri ubu bukwe izina ryawe rihabwa icyubahiro Mana ihoraho dusengeye ibiganiro bigiye gukorerwa ahangaha by'abakuru kugira ngo uze ubayobore kandi dusengeye buri wese uri ahangaha kugira ngo afashwe n'ibi biganiro kandi bikorerwa ahangaha byose tubishyize mu maboko yawe byose tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Amen. Murakoze cyane mucakabugi washongowe n'umuryango w'umubyeyi pasiteri Rukundo kugira ngo utubere kuri ruhembe nyakugira inka n'ingoma twabonye abashyitsi baza batugana ariko kandi n'abashyitsi dusangiye isano n'imisango baje kandi bari kumwe n'intore ku mukondo umubyeyi Pierre urongoye isibo ariko kandi naje kumenya amakuru ko bakomotse ibukiryi mu muryango w'umubyeyi Edouard nyakubyara Pierre kandi wabyaje amagana data yashobore kuba ku ruhembe rwo gusangiza imisango ariko niwe washogwe n'umuryango kutubera zitukwa mu muntu muryango mugari wa pasiteri Rukundo Simeon ndabanza mbashimire yuko mwashimye ku uyu munsi nseruka nsusurutse kugira ngo nsanganize inshuti twiteguye gutaramana tutari busangire gusango duhurire ku musa ahubwo dusanganire hamwe maze kwakirane kandi turusheho kugubwa neza nagira ngo rero nshuti Pierre karamenya kugira murangire mbere ko mpakira ngo nze gukore mu byano ndagira ngo mbanze mugaragarize ko udusanze dutaramye aha rero harimo abataramyi harimo abashamizi harimo abaganira cyangwa siganirizi hanyuma kandi abangabo kubareba ngira ngo yigeza kubwira ko harimo n'amajigija ariko n'ababyeyi bakuru ndavuga batanga mundo nkavuga abasaza ndetse n'abakambwe nkavuga abasore b'ibizigira nkakurangira ab'ingimbi bagimbutse maze narangiza nkakurambira nkakurangira n'abana batoya ndetse barimo n'ababandi baje kukwakira nkagira ngo rero uyu ni umuryango mugari mwokabyaramwe maze mukagwira mu bwoya bw'inka ndagira ngo mbasabe mubanze munyemerere dutanga amashyi yo kwakira umuvandimwe ariko atari ya yandi aturagurika nk'ibigori by'imibeye maze mufashe tumwakire ubwo tumwakire rero ni ukukwishimira nyegera hafi maze uraho umuvandimwe Pierre Yesu n'umwami Yesu ashimwe amen ahawe icyubahiro muramahoro nuko turamahoro twagize ishyamba ihirwe ari niyo mpamvu dusanze mu gitaramo mbese mwebwe hirya iwanyu imana yaba yarabanye namwe ikabarinda umwaka w'umwaku turakizura umwuka wera imano y'abashyitsi barara tukagira amazimano y'abashyitsi bakomeza urugendo ariko nahoze ndeba abateretsi b'iwacu nza gusanga bambwiye bati ibyo ari byo byose bisabire uriya muziritsi agende arakoze cyane nagira ngo rero munyemerere maze ubwo bakirimo turya iwacu tugira ingaga rero imbaga kandi tugira benzi beza benzi beza bazi ndetse yewe no gutsikabira igikatsi hanyuma bagakora ubuki bwiza nagira ngo rero kuzimanire
turi hafi sha komera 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 komisa ire dagachiza kawe yesu mari ko twebeho turenge afata tafatiri mo ishi ntabwo nzicuza kugukurikira Mambo zini fatika Nago zichu za kukukulitira Viti mambo zini fatika Kamana Usomba mwiza kani mwiza mwiza dukunda tuye kumutima imana ho mubisha mbere na mbere hamwe n'umuryango uhagarariye wa rukundo Simeo pastor tunejejwe n'igitaramo cyiza mwateguye tunejejwe n'igitaramo cyiza mwadutumiyemo tunejejwe n'uburyo mwatwakiriye buki bwiza ndetse n'urugwiro tugize tuti ntimukabure ibyiza byose bitangwa n'ijuru nk'uko naje n'iri tsinda n'uyu muryango mugari nk'uko kandi watangiye ubivuga amazina niyayi yandi ni Pierre Hakizimana ariko waje uhagarariye umuryango mugari wa Rugamba Edouard umuryango mugari tukimara kubona ubutumire bwanyu tukimara kongera kwibuka umubano dufitanye twanejejwe n'ubutumire bwanyu kumva tugomba kuza gutaramana namwe kumva tugomba kongera kuza gusabana namwe ubuki n'intwerera akoze cyane kudutuma hari ijambo yakundaga kutubwira cyangwa akunda kutubwira yaratubwiye ngo hari ibintu bitatu bigenda ntibigaruke ariko yakundaga gutinda kuri bibiri yaravuze ngo icya mbere ni ijambo iyo rigiye ntirigaruka yaratubwira ngo icya kabiri ni igihe iyo kigiye ntikigaruka ibyo rero nkunze kwitwararika ntaricara munyemerere munyakirire n'ubu buki agira ngo umugisha nabwo munyakirira nimubusogongera mukabona bukwiye muranyemerera mu gitaramo cyanyu mu mwanya muze kubona ukwiye muze kunyemerera mvuge iby'umuryango wazanye kandi iri ku mutima wanjye mu yandi magambo kuduteza ubuki oya sinabikora ntabwo nabikora ahubwo nanze kuvugira kuzo mwatwakirije nanze kuvugira kuzo natwerereye nanze kuvugira ahubwo ngubu kigo kuvugiraho ijambo ni mu binyemera ndi gusaba sindi gutegeka ndi gusaba no gutegeka ntabwo ndi gutegeka utwara kwari bitwa ngo wabona wari undi mu mitwa waje witwaje kugira ngo ubone uko winjira ubutwari nagira ngo rero reka nkwemerere mwakirire hari ikiraza kugaragaza ko utari uduteze ubuki igihe kigeze ubwo uratanga ikima neza bakabyara byaje nagira ngo nisabire rero wa muziriti aho nigeze mubona yigire hafi natwe nabizi ko turimo abatambyi n'abahanuzi ntabwo byaba bibaye nka wa mutego mutindi nitwe baza gushibuka hey turabakozi b'imana nuko nuko
barukubukirwa yabugenda yugenda rurewe yewe abona kukuraho kuko bisaba ubuhanga budasanzwe umuvandimwe umaze gusogongera kuri ubu buki umuryango waguhaye maze rero nabonye baragutoranyije nk'umugabo uvuga ijambo ry'umuryango bitavuye mu buki ahubwo watumwe n'umuryango atumwe n'umuryango urakabyabyaje nongeye kugera nti amahoro n'imigisha bibe kwa Kamana ndetse na Simeon nejejwe no kongera gutaramana namwe ubwo duherukanye mu gitaramo twaje aha dufite icyifuzo kandi tugira umugisha ko twasanze hari n'amakuru mwari mugifiteho mugisubiza neza cyari icyifuzo cyo gusaba irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni twarataramanye ndetse muduhitisha amirembo turi bufate kuko mwatubwiye ko mufite amarembo menshi tubabwira ibyo turi bufate ko ari iryinjira inka rigasohoka umugeni murariduha turarifata turarisaba ibisabwa byose nk'uko watangira utubwira ngo amategeko n'amabwiriza birakurikizwa Kamana umuryango wa Edouard wantumye gusaba umugeni buki naje nikoreye buki nari mbahaye ni ubwo kuvugiraho ijambo ryo gusaba umugeni hanyuma se ugatinyuka kuza gusaba umugeni waramaze kudufatira irembo waratugize ingaruro waratugize ingaruro mu mahe oya none ntabwo mvuze ko na ikosa si ugukosa ikosa ni ukudakosora ikosa impungenge dufite ubaye waradufatiye amarembo y'iwacu nasabye irembo yego hanyuma ntanga ibisabwa by'isabwa byo gusaba irembo ndabisiga nk'uko mwambiye ngo amategeko n'amabwiriza birakurikizwa mumbaza irembo nsaba ndarisobanura ko ari iryinjira inka rigasohoka umugeni amategeko n'amabwiriza nk'uko mwabimbwiye ndabikurikiza uyu munsi naje gusaba umugeni kugira ngo dusubukure aho twari tugereje wajugana umuryango ntiwajugana naje ngana umuryango kandi uhagarariye umuryango nyakubahwa Kamana ndakumva rwose ngusabye mu ijwi ry'umuryango kandi umuryango usaba undi muryango ibisigaye mbaye mbashimiye mu gihe ngitegereje igisubizo cyanyu cyiza maze rero nyakubyara karamenya kugira imana buriya uhatwi bukuru agera mu mbere vuba kandi burya ngo unyereye ikimanuka abacumye urugendo
nagira ngo rero mubwire ibya nyirakuru uko hari niwe mukuru byakorohereza urugendo ambwira ko Florence ari nyiraminani mbese wakwemera nawe iryo zina ukarimenya byaba byiza ukarimuhamagara mu bikorwa murakoze cyane mbere na mbere mbanje kubashimira imbabazi muduhaye nasumbuye n'umuryango wose uba wacumuye yego kandi dukosheje uko twaje imana ibahe umugisha cya kabiri mugize muti umukobwa twaje gusaba yitwa nyiraminani nkiriwe ndisubiramo mbagireho umugisha nabanza natanga iminani ya mbere kugira ngo amategeko n'amabwiriza bikurikizwe kandi tutazaca umuco byari nyakugira imana yego ngutezeyo izi ni isuka ziri muri ya minani ya mbere nizo umuryango waguteguriye mbuze kudusubiza ku isuka oya oya kirazira kikaziririzwa yego mugasubira ku isuka ariko nabwo ntitugaca isuka yego izi ntabwo nakwirirwa nzivuga amazina ariko iziyo zihenze ubwatsi inka zibaho neza yego nimbagiraho umugisha murazinyakirira izo za mpumbi rero tukugaragarize ko bashimye dushimye ese ko munari bisaka nyinayo ni imashini yego nababwiye ngo iziyo zahenze ubwatsi inka zibaho neza iyi nayo bamwe bayita nandoro ariko iyi bundi ni ntajoro isaha yose ugiye ubwatsi urabuza yego bareba hejuru usaba iyo ukarebesheje hejuru ugahinduka nk'akabazo ariko wakagira gutya kakabavi ndavuga ngo biratunganye rwose ariko ntabwo nakwigisha kugikoresha ahubwo usanzwe ubizi yego iyo ukeneye kudahira kugira ngo amazi agere mu kibumbizo yego kandi ihamagarire mu nyarubuga munyebemuhasi n'umusenyi hejuru n'umunyu harimo nyiramukuru urakurura wiyegereza ye yego murakoze cyane nakubwiye ko umukobwa wacu ari mutumwa inka buriya nahoze ndeba mbona uvuga ukuri buriya mu gihe nikigera uraza kunangereka nawe usabira kuko nzi neza yuko utisabira kureba neza hataba hari ubundi burwayi bwaba bwafashe akaguru bigatuma intambwe igira agatembwe maze bandebere ko Florence yamaze kwegeranya ibyangombwa barakoze cyane aba babyeyi mwongere mubashimire
data nange munyemerere mukore mu biganza n'ubwo yayirugweya munyemerere umukoresha imwe mu muryango mu gifaransa bamwita bonfils bivuga umuhungu mwiza umuhungu mwiza w'umuryango twicara abami abakugaragiye ye hanyuma protokole badufashe aba batatu buryo abandi batatu bumoso murema ya mutats imutanaga nguwe marwindinzi nguwe marwindinzi uwo umuko washimwe mu muryango urakoze cyane nagira ngutebuke kandi nguyizeyeho kuri intumwa nziza maze ndebere Florence umubwire aseruke aze muri iki gitaramo cy'umuryango kugira ngo tumumurike Adu te ya.
Ah,
bati mubyeyi ntugatsikire wabyaye ba iyo n'Imana abana bakugeneye ubwiza bw'Imana burebe photographe kandi mwegerane n'umushumba mwegerane n'umutezi imbeho rwose yego hanyuma ushuti mubyeyi mwiza ndo wabaye myugariro mu buto bwa bwiza bwanjye impano muyigeze hepfo umurongo uberamye abizi ikiburamwaka bawita umurongo uberamye igire nk'umurongo uberamye cyangwa se oblique line ati umukwe wanjye aturakoze cyane hanyuma mushumba nawe yahariya mufata ifoto muri kumwe na mukecuru bati natwe ku munsi nk'uyu turafite gushima tudashiha bati turabashimiye cyane barakoze cyane mujye kwiyicarira ati mubyeyi mwiza ati ndagushimira ko wambereye imyugariro ati mu buto bwanjye ati nta kindi kigukwiye usibye kukuzanira umukazana mwiza ati kandi nigaje bitagaje umuryango n'isine ridasari ku muryango muzehe ati mukazana mwiza atubaye umwana mu muryango ati sibyo gusa kandi turafite nakabando usicumba ugeze mu zabukuru bati ntukanyerere ntugatsitare Florence mushyikirize iyo nshimo bano bamushimire bati mubyeyi mwiza turagushimira bati ibya byiza byose watugiriye bati turagushimiye hanyuma muzabona gushimiye kandi mbagusezeranije kuza kuba umukazana mwiza ngo vurugu y'abakazana na yego hane igihe cyose nzayobora umukwe n'ubw'iminota yaba yagiye nzatanga iyi foto nzajya nitanga rwose njyewe narabisobanukiwe nakoze umukwe mama na data badahari ariko njyewe nzajya ntanga iyo poromosiyo ba mwana basuhuzanye nimba mubona ibibina atari byiza ni mubina amashyi nimba mubona atari byiza murakoze cyane yego ba mwana bati ni byiza rwose ni byiza mujye kwiyicarira ababyeyi mwarakoze kubyara neza mwarakoze kubonsa umuco yego hanyuma tante jose igera hino rayimo agushimire Tante Jose ati mukari ati mwemere urukundo rutazacuya rutazacuyuka ubabera gito fofo arambwiye ngo zanamba zawe wamutoje ngo yanyogaruzi wajyaga kumwereka uburyo abwiye ngo nta kindi kigukwiye kumutanga nk'uyu usibye kukuzanira umukwe mwiza nk'uyu kandi ngo hanyuma hakurikireho jyamo hagati abana bagushimira Tante mwiza yego ati muvandimwe mwiza ati kumutaka gushima ndashiha ati ndagushimira ko ndabashimira bafuza babyiza bwanjye ati ndagira ngo bashimire bizira uburyarya ati bashimire ko Imana umubwire ko abana bamushimira hanyuma dusabe Odine nawe aze bamushimira Raimo ati nta kindi kibakwiye bamasege beza
bati babyeyi mwose umuco murawunyosa bati nakiri kibakwiye usibye kubazanira umukazana mwiza kubera mura mukazi mwiza ati nzakubera BSR mwiza Kinyarwanda n'umukuru ati muvandimwe mwiza Raima ati muvandimwe mwiza nakiri kibukwiye usibye kukuzanira mura mukazi wa atazakubera byose kurenza igicucu cyo bisukuza ndetse bakagikuramo umuti atazakubera byose atazakubera muvandimwe ngwarabashimira ngwaragira ngo aririre mu gituza cyawe mama paste ngwaribuka y'amasengesho yawe waribuka kwa kwizera za ntwaro Paulo yabwiye Abefeso ubice bitandatu murongo wa cumi kugeza ku wa cumi n'umunani yaramubwiye ngo mutware kwizera nk'ingabo ati wajya kumbwira ngo nzatware kwizera nk'ingabo izankingire ati none irankingiye ku munsi nk'uyu ati kandi y'amasengesho wajya kumbwira ngo nsenge ubudasiba ati narasenze none bindinze gusengera ati mbere y'Imana mugabo mwiza ati ndagushimira mama pasteur ati kurira kwawe ntabwo ari igitangaza ati ndabizi ko ari amansonza ati rwose ati nta nubwo naguhoza ati ndabizi ko ari amansonza ya kibyeyi ati mushumba ati mwana wanjye ati ntiwigeze umbera nk'aba bakobwa b'ibigenda joro bamwe barara ku gisimenti ku wa gatanu bakahava ku wa mbere bajya mu kazi bafite icyo bita rendiyose umunaniro wo ku wa mbere yambwiye ngo uri mwiza kurusha igicanda ngo uri intwari kurusha rugagira amateke watabaye u Rwanda akarwitangira yambwiye ngo uri mwiza mama yambwiye ngo nta kindi kimukwiye ku munsi nk'uyu usibye iri kamba agutamirije imbere y'imbaga impeta z'ubutwari bw'abanyarwanda zari eshatu umudende gucana uruti ndetse n'imotore ariko bikagira impeta zihiga zombi zose bitwa gutakwa mu ruhame arambwiye ngo warakoze mubyeyi ngo warakoze kumubera myugariro warakoze kumwosa umuco warakoze kumutoza umuco ngo abafite gushima badashiha ngo nabe mosiyo zitarenze ngo bamutize ibiganza aguha amashyira impunzi ngo haguruka wege guterwa gushimira guhobera waragira ngo aguhobere fofo muhobere maze uririre mu gituza cye ye muhobere rwose iyo tugeze aha biba biryoshye namwe mubwira ngo amasaha yagiye kandi aha niho biba biryoshye ubundi aha niho biryohera mu gitondo muba mwasinze mujye mwihangana sinjye waje ati mukwe wanjye ati nagira ngo nawe ngushimire mukazana wanyu yambwiye ngo mbabwire ko ubu ngubu ari we wazajya yita umubyeyi mukuru ati warakoze kuhaba ibihe byose ati nzakubera umukazana mwiza ati nzakubera umukazana mwiza ati nzahora mushimira ko uhita dufata ifoto abakecuru bari kumwe fotografi twakoze ifoto umukecuru wo muri 2021 bazi kwifotoza babita gukora ifoto y'umunsi ngo bashimire babyeyi beza gita nigomba ibindi biri ngombwa kugira ngo tuze gututira dukokora Thank you.
umugabo haze ngo ni umenya guhaha niko bambiye yego hanyuma aturi rwogera rw'urukundo bahiga bose ngeze mu menwe ati mpamvu bataduhaye amashine emosiyo ndabizi atari ko barafite gushima bagashima barakoze cyane mwongere yumve ko guwe neza ayika mama atukono dusura mubakire yego mwakire nibyo fata yo gafunguro wakire umugabo wawe sinakube ngo fata mafunguro wakire umugabo wawe Florasi Florasi ndetse na Mamo umutima wanjye yego ugende bataratu beza hanyuma mutahira wacu nawe ube hafi kuzivuge amazina Shaka mariba ya matira umukenge zikesha nyuzi tebanyera gusa mu sambo sambo zakandi sambo size nagira ngo banze bigombe ukire ko ndumushumba inka zawe kandi nka mwese amazina yazo ubwo mwantumaga ngo nze kuza zivuga amazina naje kujya mu rwuri nsangazo twase mu mukwa Florence n'inyana zitetse umumbano n'inyana zigeze igihe cyo kurara nsinzi mu ruhanga kandi zikaba inyana z'amareza hanyuma rero ntacyo nicyo wagiriye icyizere mu ijambo ariko warambwiye ati shaho nugira ngo basaza nk'aba ntuzahangare kuvuga amazina y'inka utarabanza gusuhuza abantu reka mbasuhuze mwese muri aho basanga abasangira ngendo kandi musanze dusangiye isano muhora n'amahoro y'umwami Imana muraho miryango bigari gupfura gupfundika tugasangira ibyiza by'iwacu mbese muraho babyeyi b'ingori zitari ingogo muraho basaza b'imeza ndende njyewe rero ugiye kuvuga amazina y'inka ndi umutahira nkamubwisi w'inka za data ariko ntabwo ndi inka ahubwo ndi guserekana amakuzi ingamba zisobekeranyije ntabari ya rukanika nkabarutaje gukora imiti n'ingamba zamije imitutu nkabarudatangwa n'amazina zahoze hanyuma rero nduza amadakika yari mazenguruka ubutitsa
reka mwere mu bitana nibwira batanazi hanyuma mbabwira amazina yizi watu twazanye kandi cyane rakinga nukarara umuriro mukombe mwiza ntukabura umugabo cyatsi kinga ntunga cubangana bino yagenda yagenda cyangwa ukamura gako ntayagenda cyuro nyicurira iki igeze mu marembo bakora bakazana basiganira kuyugururira icyicaro cyiza nk'iki nubwo nk'iki ataryogeye ariko nayo byogeyeho kikoramo umuhanga nyakugira Imana hari aho narerewe mbere y'uko ngera aho ndi kera hanjye hari indirimbo bajyaga bavuga ngo hoya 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 ye sinoje ndashimye harabona umbisho wanyikiriza ariko reka dukatiraho turabashimiye kubyara umwana mushima tubashimiye rero ko muzirikanye ko mwazanye icyifuzo mwazanye tukacyakira kandi tukagisubiza uko mwacyifuzaga ubwo namwe turabashimiye kandi tubashimiye uburyo mwakomeje gutaramana natwe tugera ahangaha twagushimye twagusabye kubana natwe wabikoze neza turagushimiye n'ubundi mubyeyi mwiza turacyari imbere yawe hari n'ibindi dukomeje turakwinginze ukomeze kutujya imbere kandi byose ubikore neza byose n'ibiba byiza bigasozwa neza icyo twiteguye no kugushima no kuguhimbaza bana natwe ufashe uyu muryango twagiriweho umugisha kandi uwiteka udakiranirwa ubahe umugisha n'iburyo n'ibumoso ubahe umugisha mu byo bazerekezaho amaboko kandi niwagutabaza ujye wumva uri mu ijuru turagiye rero ugendana natwe tegura imitego yose y'umwanzi satani kuriho kirogoya yose ubwiza bwawe butugote kandi mwami imana twagusabye gukomeza kubana natwe n'ubundi ukomeze kubana natwe tugiye imbere mu nzu yawe turakwinginze ngo nawe uhaboneke kandi ubwo byose biri bugende neza tuzashima izina ryawe urakoze urakarama icyubahiro n'ikibi cyawe turyambaje imana twizeye mu izina rya yesu.